abasuje mwese amazina yanjye n'Uwineza Diane mwene Karinda Antoine na Mushongana no Primitive. Navukiye ku Kicukiro, mvukira mu muryango w'abana 6. Jenoside yabaye mfite imyaka 9. Byose narabibonye kandi ndanabyibuka. Ibijya byora kubivuga ariko no kugerageza tukabivuga. Hari mu gitondo itariki 7 ukwezi kwa 4/94 mu gitondo hari urusaku rwinshi rw'amasasu. Papa nibwo yazaga mu cyumba cyacu aravuga ati nimwambare ngiye hanze ndebe ibintu byabaye. Yarasohotse ariko ntiyahatinze kuko yaje yirukanka cyane aravuga ati ari mwihishe mu cyumba kindi. Mama natwe twese papa ariko wajya mu kindi cyumba cyabo. Interahamwe nyinshi zaraje zimena ibirahure, zimena inzugi, barinjira kubera urusaku rwinshi bari bafite. Abana bararize babona ahantu turi, badukuye muri icyo cyumba twari turimo batuzana muri salo, bakubita mama bavuga ati umugabo wari hehe. Mama aravuga ati simbizi. Bazengurutse ibyumba byose bamushakisha, bamubona mu cyumba cyabo yari yihishe munsi y'igitanda. Baramukuruye bamwicaza imbere yacu ahantu twari turi muri salo, bamuhurijeho imihoro bose. Yaratakaga, yaraborogaga, yatagaga hamagara mama mu izina. Nibwo bwa mbere nari numvisha hamagara mama mu izina. Ntabwo yahise apfa, bararushye baragenda. Baravuga ati umunsi wanyu namwe urahari. Mama nta kundi kuntu yari bubigenze, yaduhaye abana ngo tubaheke, waheke papa kuko ingingo zose zari zavunaguritse, bari bazitemye, ntiyari bugende. Yaramuhetse n'imbaraga nkeya yari afite, amukurura hasi kuko ataramushoboye. Twaciye muri quartier, abaturanyi badushungereye baseka, bakoma mu mashyi. Mama aravuga ati tugende muri eto minwara ahantu yari iri. Baratwakiriye, twasanze n'abandi batutsi benshi bari bahahungiye, harimo mutante n'abana be. Bapfutse papa ariko ntabwo byari byoroshye ibikomere byose kubirangiza. Twabaye aho ngaho itariki 11 minwari yiyemeza kugenda. Twebwe abantu ntabwo twari tubizi byari byo, uretse abantu bakuru baravuze tuti mwitegure turagiye senide, hari inkotanyi. Icyo gihe mama yanze gusiga papa, aravuga ati mwebwe nimujyane na tante papa mu marenga kuko atavugaga, ati nimugende. Yaringinze, mama aremera, turajyana. Interahamwe zari ziri hanze zirindiriye nizo zinjiye ziramurangiza. Twakomeje urugendo tugera Sonatube, bari bahaduteze baratwicaza
mu bice bitatu. Ku mugoroba baravuga ngo tuzamuke, rwari urugendo rurerure, abazi Nyanza murahazi kuri uriya muhanda wa Kicukiro. Ubu habaye hafi kuko hari kaburimbo, ariko icyo gihe wari umuhanda w'ibitaka. Twari turushye, twari dushonje. Mama yari yambwiye ati tugume twese hamwe, dupfire hamwe, tugere i Nyanza. Baratwicaza, baravuga ngo abo tubarimo nibavemo. Bavuyemo batangira kurasa. Uwagize Imana n'uwishwe n'iryo sazo. Nayo masasu ariko ntiyatinze. Batangiye gutema, baratema. Mama baramwica, abavandimwe banjye bose. Wanyuma niwe bantayeho, ndagwangwa mu mirambo muri ayo maraso, bakanagaho n'abandi bose. Nicyo cyanyishije, buretse ko natangiye kubura umwuka, mvumbukamo nirukanka, ndiruka. Bari batangatanze ahantu hose, nasimbutse ahantu ngwa mu mwobo utari muremure. Navuyemo mu ijoro. Navuyemo mu ijoro, nihishamo aho ngaho mu bihuru byari bihari. Nagumyemo aho ngaho, mu by'ukuri ntabwo nzi iminsi nahamaze. Iyo nagiraga Imana, imvura yaragwaga, nkabona amazi yo kunywa, nkabona imbaraga. Ku mpande zanjye numvaga abantu baboroga basaba imbabazi, ati nimutubabarire, ariko ntabwo byatindaga, barabicaga. Imana rero yarahandindiye. Mu gitondo kimwe ku ruhande rwanjye numva umuntu yari yambonye, we aza nsanga ni mubyara wanjye. Mubonye numvishije nduhutse, numvishije ubanza byose mbibonye. Ntangira kumubwira ko nshonje, ndamubwira ni ndashaka mama. Arambwira ati oya, yapfuye. Ndahaguruka, ndamubwira ni ndagiye rwose kureba mama ahantu ari. Muri icyo gihuru twari turimo, munsi yacu hari umuhanda. Interahamwe zari zihari, sinari nabibonye. Zimbonye ziravuga ngo wa mwana urashaka icyaho? Ndababwira ni nabuze mama. Niko kuza kudusanga aho ngaho, barambaza ati uramushakira iki? Ndababwira ni ndashonje. Baciye urutoki rw'uwo mubyara wanjye, barambwira ngo ndurye. Ndababwira ni ntabwo njye ndya abantu. Bakaruncengeza mu kanwa. Ntabwo byatinze, umubyara wanjye baramutemye. Njye nabaye nkaho mbuze ubwenge, naryamye aho ngaho. Ubwenge bwaje bagiye. Nabutse wa muhanda, hari akayira gatoya, nkabona undi muhungu wagendaga ariko asa nkaho arimo kwihisha. Nsanga n'uwo muri karitsiye, turajyanana, nuzuye ahantu hose amaraso. Imbere yacu hari inzu n'umudamu hari hanze. Ndamwinginga waduhaye amazi yo kunywa, aranga, aravuga ati ahubwo nimugende, barahangaha hafi. Twarazamutse, nuko twihisha mu bigori byari biri aho ngaho, turaharara. Mu gitondo twumva abantu barimo
baravuga ibintu by'Imana Bikira Mariya twibwira ko wenda ari abantu beza, twarabasanze ariko twari tubishyiriye, bataye hasi amasuka nuko baravuga ati mwari muri he iki gihe cyose. Numvaga nshaka cyane amazi yo kunywa, ndababwira nti mumpe amazi mbere y'uko mva. Barayampa, baratubwira ati atubajyanye ku ibambiro, batwereka n'ukuntu bari butubambe n'umugozi, baradushorera badukubita tugwa hasi, badukubise imigeri, tugera kuko aho hantu hari ibiti bibambyeho abantu, kuko byari byo koko. Ariko kubw'Imana inkotanyi zari aho ngaho hafi, nuko narokotse. Ndashimira Imana yandukuye, yabarokoye kandi nabo mwese. Jenoside rero irangira ntabwo ibyari byoroshye kwakira ko ndi njyenyine, ntabwo numvaga ko ndi bubyuke ngahura nabo. Nabyukaga nzi ko ndi buhure na mama, ntamubona bikaba nabi. Nari nuzwe n'amarira, nari nuzwe n'agahinda. Umunsi umwe nagiye mu rugo nsanga n'itongo, mpagararamo hagati, ndeba hirya ndeba hino aho twakiniraga, mbura umuntu. Uwo munsi niwo nemeye ko bagiye koko. Uwo munsi niwo nabyemeye ko ndi njyenyine. Ariko nanone niwo munsi nafatiye ingamba yo kubaho, niyemeje kubaho. Navuze ko ngiye kubaho kuko Imana yemeye ko ndiho, nkabaho kandi nkabaho neza. Ntabwo bitworohera twebwe abaresikape, twebwe twese, ariko birashoboka. Tubasha kwiga, tubasha gukora, tukabyara, tugaheka. Ntabwo byoroha, tukabura abaduhemba, tukabara abadusura kwa muganga, ariko tubibamo kandi neza. Ndabashimira mwese, mbifurije kubaho mu munezero, mu rukundo, mu mahoro. Murakoze. Sinkwibutsa kwibuka, uhora wibuka ku mwana gato ukamwibuka, cyangwa se ukabibuka